byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Ariko ubwo muzihurizo narayemo Yuliana nawe nyirandatwa. Wabura niki? Se sihurizo wa mugani nyirangisho gacwa. Yewe ariko njye narajyanze ndabona. None se komeruka gafarasa kanuye ategereje ko Josiane afungura bakavugana. Amaherezo bavuganye byagenze bite? Josiane afungura ashaka iki? Uravugisha ukuri. Uko mumuheruka ari mu cyumba nimugoroba nange mubonye mukanye ubwo muho yasohoka akako gafarasa yarenze agenda batabonanye nahenda yenze ngo fungura aranga gafarasa ajyaho nawe arahenda henda reka da haramusuzugura ndakubwiye ngo nagezaho nibaza niba ari Josiane nsanzwe nzi cyangwa niba arundi biranyobira ni ukuri pe Josiane cyakora ndumva yamweretse ubukaka ariko mu bantu bo mu muryango wanyu hari abandi bigeze kugira imyitwarire nk'iriya ya Josiane nyiranje ntabwo nzi keretse niba barabayeho kera ntaravuka ariko ngira ngo niyo baba barabayeho kutaravuka burya ntankuri burakibara uko biri kose ntihari kubura umukuru umubari ho bivuga sumugane ariko basanga wenda Josiane ibyo yakoze yanga gufungura ari nabyo byiza uti kiriya none si yafungura tuzi ari gufungurana amatwara ke ubwiye asohokana nk'ine bakagira uwa yasama umutwe ayo tekereza kandi Josiane wabona yanabikora nge nta gisiba ku ntungu umugani wa Yuliana wasanga ko atafunguye hari icyo byarengeje none se kutubwiye ko afunguye mukanya iri joro ntiyariye urambaza sibyo ko Josiane yaba yariye kandi uzi ko dusigaye duteka kubina nyirandatwa uragira ngo nkusubize iki koko ahubwo se biriya byo kuba bisikanye natwe akagamika akagenda nk'aho atatuzi nta no kudusuhuza byo mu byitike ese nta nabasuhuje aha habe no kuduha imitwe y'intoki wo karama ego gafarasi se amaze gusuzugurwa by'intanga rugero yatashya areba ate yarebaga nk'umuntu wumiwe nyine nawe urabyumva iyo mu telefone kwa Shema yavugaga se iyo telefone ye yitabwa na Batamuriza nawe bavugana amagambo akakaye ego uta amagambo akakaye Batamuriza yamugwe ngo navugane n'uwo babyaranye wa muhamahoro mugoroba weje wari wamuziye si gusa ariko warebye Josiane ubwo twabisikanaga ntabwo yatwirengagije ariko yarebaga nk'ufite ibibazo atabigira se ariko se nk'aba amaherezo y'ibibazo azaba yahe ariko nokuri mugize neza gutekereza kuza kuturamutsa gasore nawe Shema mwana wanjye ikibazo rero nuko nge nsanze mama yasohotse tukaba tutari bubonane natwe se ko twinguye inama yo kuza hano ariko bisi yagaze hafi yagereza ko tutabivanye mugere ko gasore ko turahombye niyo ntitwamusanze naharahombye ariko ntacyo ndaza kumasohoriza ava mu mirimo bagiyemo hanze amakuru kise hano papa amakuru ya hano se umuntu yavuga ko ari meza nubwo iminsi bikurikirana isa ko biri kose iyo umuntu atarwaye amakuru yaba ari meza mu rugero rwayo ariko umuntu arabona ukomeye da no gukomera hejuru nyamara urakomeye ntacyo nukundema agatima ni byiza rwose icyakubwira ukuntu nishimiye kukubona nyuma y'igihe kinini cyari gishize Shema papa nanjye nuko rwose none se muzehe ndakumva nyuma y'igihe gishize arabona se Shema yarashaje urabona ibintu bimeze gute gusaza ko ntarasaza ariko aragenda kurada mbese n'umugabo uhamye umugore n'umwana baraho se Shema baraho ngo umutashye umwuzukuru wahubwo amaze kuba gakumi ese ubundi uzabyara umwana umwe nk'uw'ingwe Shema cyangwa umugore wawe yaragombashye hariya se umwana batinze kumukurikiza muzehe baratinze cyane ngira ngo ariko ntibiratinda papa umwana se kaba akeneye kwitabwaho bihagije mbere y'uko akurikizwa none mwazashaka kumukurikiza igihe cyararenze bikanga mwagira mute icyo kibazo ariko turagitekereza papa humura rwose muri gahunda dufite yo guca umuryango ntirimo ese wabyara umwe akamwitaho bihagije byo ntibyaba byiza muzehe nawe numva ko utaraganya kumugira utekereza gutyo se gaso
none waza bigisambo gatinya kugira bugaburira ubwo sibyo no busambo muze kasere rwose nawe urashaka gukurira impaka no muze kandi rwose ndabizi ntiwa mutsindo suko seko kuvuga ari ugutaruka umwana nigeze kumva bivuga ko wabyaye hanze ibyo byarangiye gute shema simuri yageze ino kera cyane uriya mwana se kare Josiane washatse kumuntsindira ariko rwose nawe duhuriye uko se nta umwahuriye shema muze ntaho baho oya mbwiza kuri rwose se nkubwiza ikigo ni seko nibizamo byo kwa muganga byagaragaje ku mwana atari wa shema kwa muganga harya babasha gupima bakamenya se w'umwana cyane rwose birashoboka cyane ubu bibyarirano biri mu humuro na bumanzi buri abaganga bashatse babigaragaza bitaga base bakumirwa cyakora wahisemo igihe cyiza cyo kumesa batamuri rwose izuba rirahagije ku buryo imyenda itaza gutinda kuma aho usigira ngo sinigereje kumesa imyenda myinshi none kabisazemo imvune Samson wanagakoze byo rero rwose reka ahubwo nanike ibiri yanyuma ubundi mpuguke nze tuganire n'ubundi ariko ntabwo kuba wamesaga byatubuje kuganira are Samson ndakumva yakora umukobwa wambaye inkorora ko nawe batamuri urakabye rwose kwambara nk'umurabyo se bivuze ugira ngo ibyo batamuriza avuze se binyuranye n'ukuri neri uraho uraho Samson ukomere ukomere batamuri nawe uraho se yambi abakuru y'iminsi ni meza ariko se gusubaza hari aho utashye ubukwe neri ubwo niba hari ubwabaye hano ndabutaye ko narinje kubisurira se aho se mbwira hano waguriye imyenda ijyanye gutya kare bari gukora ko gatebe hagataho ye urakoze cyane naho abona yiguriye se hari ahandi hatari ibugo ibugo niho sike ngurira imyenda myiza kandi ihendutse nubwo ntagerera hose icyarimwe ariko banze imyenda nk'iyo ntayo ndabona inaha kuko se ni myiza umfasha none se wagize ngo ni amakabya nkuru ahubwo se waza gutuma nanjye ukazanzanira ubutaha n'usubira ibugo we cyangwa azasanga imeze gutyo yarashize bishira maze ahubwo nshobora kuzasanga haraje imyiza kurusha iyi ngiyi iby'ubugo bihora bijya imbere nta gusubira inyuma na gato ariko amaherezo uzi ko bugo ugiye kuntera amatsiko ni ahantu nere yishimira n'ukuntu ubusanzwe bimushitura atari byinshi agomba kuba ari heza cyane rwose urahavuga se urahazi umutekano waho ucunzwe neza ubukungu bwiyongera uko umunsi ukeye abantu baho barasabana ariko se koko ibyo uvuga ni ukuri niko biri neri wazanyarukiye se nimba mbese ukanyumuza none se batamuri turetse iby'ibugo amakuru yawe na shema sha ni meza urebye turaho ngira ngo ariko siko shema waririye iwacu ndabizi ikibazo gihari gusa ni cy'umwana wa Josiane cyongeye kubyuka kandi kikaba noneho cyazanye ubukana budasanzwe bimeze gute ko nanjye ikibazo se nta kimenyi batamuri aha gafarasi arashaka kukivanaho burundu agisunikira kuri twebwe ngo kakanese ngo ubwo bamwe umwana ashema azamwiyandikishaho burundu kandi azamuhe n'umunani ubwo sarakomeje arakomeje rwose nkurikije ko yarantelefoninye ngo ubwo yatelefona agashema telefone ye ntice ariko muzi ko mukwiye gushaka igisubizo cya burundu cy'ikibazo mukareka kukidebekera batamuri She's in a me, a chair, a boom, a toss.